urwego rero rwo kubungabunga isuku twabonye umuterankunga ari we nyiri isato yaraje arambwira ati abana banyu bakeneye kwigira ahantu hafite isuku ati nabibonye imbuga nta mukungugu nta byondo hameze neza ariko nabo bajya kwiherera nabo bakeneye isuku araza adushyiriraho utuntu dutwikira umwobo wa toilette ku buryo abana bajya kwituma rwose nta kibazo bafite bavayo bagasiga toilette zisa neza abegereye za toilette wasangaga bahora binuba impumuro mbi ivuga iva muri izo toilette none uwo muterankunga ikibazo yaragikemuye urabizi yuko isuku baravuga niyo soko y'ubuzima hano hari ubwoko bw'imisarane ya sato hariho imeze gutya yose niyo basutama hari kabiri mu bwoko bubiri hakabaho n'indi imeze gutya ifite aho bakandagira hakabaho n'ubundi bwoko bwa sato toilet izi ngizi bicaraho za siyeje iyo ufite umusarane wa sato uba wirinze amasaha 24 kuri 28 ku manywa ntazasaza ubona nijoro nta bya binyenzi kubera yuko sato iragenda neza igapfundikira kuri wa mwobo ni ukuvuga ikigiye murarekura hanyuma uwo mupfundikizo wayo ugahita wigarura ikindi cyiza cya sato ni uko kuyisukura biroroha igikombe kimwe cy'amazi mu by'ukuri gisukura umusarane wa sato iyo usaho gutya utuzi duke gusa duhita dusukura wa musarane wa sato sato ziraboneka ahantu hariho hose mu makenkayeri aho tugurira ibindi bicuruzwa by'ubwubatsi aho hose ushobora kuhasanga sato amasato toilets